ndasaba imana yo mwijuru ngo ikubonekere muri uyu mugoroba uyu mwaka ubu mwaka w'uko imana ikwishurira birashoboka ko umuntu agendana nawe ariko akaba ataramubona ngo yongera kwishurira uyu mugoroba imana yo mwijuru yongera itwiyereke atwiyereke nimba ufite ibikomere agukize nimba ufite imibabaro awumare amen uyu ni umugoroba udasanzwe w'umugisha ukomeye kubana namwe n'ubwa mbere mbanye na ministeri abanaziri ngira ngo duheruka gutaramira muri Methodist Muhanga ngira ngo niho bamwe twabonaniye ya mu minsi ishize umuyobozi wanyu arantumira ndamushimiye amen hari igihe mwebwe mutekereza ngo kuba ngo mwatumiye umuntu akaza mugatekereza ko uwo muntu ari igitangaza cyane yakoze yego aba yakoze ariko kandi n'abantu bakugiriye icyizere nibo baba bakoze cyane kuba rero mwaratugiriye icyizere mukadutumira ndabashimiye cyane imana ibaho umugisha amen nshimire n'umushumba wa Nazareni nawe n'ubwa mbere ngira ngo dutaramiye ahangaha ariko kandi kuba yarabacumbikiye akanabarera ni umugisha ukomeye cyane imana ibaho umugisha mwese hamwe umuyobozi wanyu yamaze kumvuga nitwa pasiteri Ntagaje Umukendo umushumba mu itorero rya eperi nkaba umwarimu niko kazi kanjye nkora ku munsi kundi umwarimu wigisha abazaba abashumba cyangwa abashumba yego hano muri mwebwe hari uwo nigishije muramuzi se nta kuntu mwamutamuzi Pamela nahaguruka basuhuze imana iwo umugisha murabona ko umutwe wanjye utagisuko navutse iyo dushaje umwitero ugomba kugira uwo uzawusigira turimo turategura abakobwa nk'aba kugira ngo tuzabasigire imyitero yacu nk'uko Eliya yawusigiye Elisa siko bigomba kumera yego imana iduhane umugisha n'abandi mwifuza kuziga teoloji muzazi ya dushimiye imana kubw'uyu mugoroba dusangira ijambo ry'imana dusangamo ubutumwa bwiza bwa Yesu nk'uko bwanditswe na Yohana ubutumwa bwiza bwa Yesu nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya 21 umurongo duhere ku wa 6 tugeze ku wa 17 17 nawo turawusoma mbese Yohana 21 umurongo wa 6 tugere ku murongo wa 17 haravuga ngo arababwira ati nimujugunye urushundura iburyo bw'ubwato murafata nuko barajugunya ntibaba bakibasha kurukurura kuko ifi zari nyinshi wa mwigishwa Yesu yakundaga abwira Petero ati ni umwami Yesu nuko Simoni Petero yumvise ko ari umwami akenyera umwenda kuko yari yambaye ubusa yiroha mu nyanja ariko abandi bigishwa baza mu bwato bakurura urushundura rurimo ifi kuko batari kure y'inkombe ahubwo hari nka 200 bomotse umusozi babona umuriro w'amakara n'ifi zokejeho n'umutsima Yesu aramubwira ati nimuzane kwifi mumaze gufata Simoni Petero yikira mu bwato akururira urushundura imusozi rwuzuye ifi nini 150 n'eshatu ariko nubwo zari nyinshi zityo urushundura ntirwacitse Yesu arababwira ati nimuze murye ntihagira n'umwe wo muri abo bigishwa be utinyuka kumubaza ati urinde kuko bari bazi ko ari umwami Yesu araza yenda umutsima arawubaha n'ifi nazo azigenza atyo ubwo nibwo
Nubwaga tatu Yesu abonekera abigishwa be amaze kuzuka ku murongo wa 15. Nuko bamaze kurya Yesu abaza Simoni ati Simoni mwene Yona urusha abandi kunkunda? Aramubwira ati ye mwami uziko ngukunda. Aramubwira ati ragira abana b'intama banje. Yongera kumubaza ubwa kabiri ati Simoni mwene Yona urankunda? Aramubwira ati ye mwami uziko ngukunda. Aramubwira ati ragira intama zanjye. Aramubaza ubwa gatatu ati Simoni mwene Yona urankunda? Petero ababazwa nuko amubajije ubwa gatatu ati urankunda? Nuko aramusubiza ati mwami umenya byose uzi kandi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati ragira intama zanjye. Twakire neza ijambo ry'Imana. Mu minsi mu cyumweru gishize cyari icyumweru cya Pasika, icyumweru cyose tucyita icyumweru cyera, ariko abantu benshi bakunda guterana icyumweru cyose, ariko baba bavuga urugendo abagatulika bajya barwita ngo ni urugendo rw'umusaraba. Ariko buri munsi uba ufite topic yawo. Ku wa kane w'icyumweru gishize habayeho kwigisha ku buryo Yesu yasangiye n'abigishwa ijoro ribanziriza umunsi ubanziriza kubambwa, ariko ni naryo joro ry'i Getsemani. Hanyuma ku wa gatanu wari umunsi wo kubambwa, umunsi w'umubabaro, umunsi Yesu yagambaniwe akanabambwa akanahambwa, wari umunsi ubabaje cyane. Ku wa gatandatu ni umunsi Yesu yari mu mva, ariko kandi nubwo yari mu mva yari yamaze kurangiza urugendo rwo kuducungura. Tuvuge ngo amen. Ku cyumweru mu gitondo ni umunsi wo kuririmba intsinzi, umunsi wo kuvuga ngo yazutse mwitinya. Kuko amaze kuzuka ni ryo jambo yazutse abwira abo yabonekeye mbere b'abagore. Yarababwiye abonye barimo kurira barunguruka mu mva babuze umurambo we, arababwira ngo mwitinya, nimugende mubwire n'abandi yuko ntakiri mu mva ahubwo ndi muzima. Nyuma yo kuzuka hakurikiyeho kwiyereka abantu. Ijambo rero ry'uyu mugoroba riravuga ngo Yesu iyo yakwiyeretse cyangwa Yesu yakubonekeye ibintu birahinduka. Tuvuge ngo amen. Icyo cyigisho cy'uyu mugoroba kuko Yesu yarazutse. Ku cyumweru ntitwaririmbye intsinzi, ku cyumweru cyo hirya kibanziriza kiriya cyo ku itariki zirindwi, ndimo ndavuga cya cyumweru cya Pasika. Yego, noneho iki cyumweru cyose tumaze na nyuma y'iminsi umunani hari abo yabonekeye, ni ukuvuga ngo turacyari muri icyo gikorwa cyo kugenda muri urwo rugendo rwa Yesu kuzageza twinjiye ku munsi wa Pentekote. Yesu rero muri uyu mugoroba dutekerereze hamwe ngo Yesu iyo yakwiyeretse, kuko amaze kuzuka ntiyagumye ngo yihishe ahubwo yiyeretse abantu. Ariko kandi abo yiyeretse bose uko yabasanze siko yabasize. Iyo Yesu akwiyeretse akakwihishurira ubuzima bwawe burahinduka, ibintu birahinduka, ibyari bimeze nabi bikaba byiza, ahari umubabaro hakaba ibyishimo, ahari habuze amahoro amahoro akaboneka. Tuvuge ngo amen. Yesu amaze kuzuka yabonekeye abantu batandukanye. Bwa mbere hari aho yabonekeye Mariya, ubisomye muri Yohana 20 umurongo wa 11 ugakomeza. Ikindi hari ahandi Bibiliya ivuga ngo yabonekeye abagore batatu, aho ni muri Matayo 28 igice cya 9 umurongo wa 9 kugera ku wa 10. Hari aho yabonekeye abigishwa batatu, babiri nako bari bagiye hehe ye mausi, bagenda bibaza ngo uwo twari dutegereje ko azaducungura dore uko byagenze. Ariko nabo yasanze bafite agahinda n'umubabaro, ariko ababonekeye atindanye nabo ngo baravuga ngo yewe ngo cyagiye twari kumwe nawe ngo imitima yacu yari ikeye. Haleluya. Iyo yakubonekeye agasanga ubabaye umutima uzucya, ntabwo aza gusiga uko wari umeze. Ubwa kane yabonekeye Petero. Petero buriya mwumvisha umwihariko wiwe, ariko hari nawe yamwiyeretse we wenyine. Muzabisome muri Luka umurongo igice cya 24 umurongo wa 33 kugera kwa 35. Hari aho yabonekeye abigishwa icumi, Yohana 20 abigishwa icumi. Muzasome iyo nkuru ukuntu yiyeretse
abigishwa icumi uhereye ku murongo wa cumi n'icyenda. Abo bigishwa icumi ubwo byari byagenze gute? Hari havuyemo ngo bangahe? Babiri. Umwe ni Yuda wari wamaze gukata urwe kare, uwundi utaruhari ninde? Gese mu mutegereze ninde utaruhari? Ni Toma. Toma yari yatawanyitse, yari yagiye abandi bikingiranye mu nzu, sinzi iyo yari yagiye. Bibiliya ntikivuga aho yari yagiye, ariko ntiyari aho ngaho. Yesu yabonekeye abandi icumi atari aho ngaho, nuko kandi agarutse ateza ibindi bibazo. Ntiyemera ko Yesu yababonekeye, baramubwira bati nyamara igenda ryawe, wamaze kugenda. Yesu aratubonekera ati ntibishoboka, sinshobora kubyemera ko yabonetse, keretse nanje mwiboneye. Ndetse si ukumubona gusa, numvisha amakuru yuko bamubamba baza bamutera imisumari mu biganza. Numvishe n'amakuru, mumenye erega yari amakuru, nawe ntiyari yamubonye ngo yaza ashaka kureba inkovu, kandi atarazi atarabonye ukuntu izo nkovu zagenze. Abantu babonye izo nkovu gusa ni abagore, nibo babashiye kugenda urugendo, bagendana nawe urugendo rw'umusaraba kugeza birangiye, kuko babonye naho bamurambitse, bamenya n'imva yiwe kuko igize gute irambitseho, irambitseho ibuye. N'abandi bari birukanse kare kare, umugabo wari wahanyanyaje ni umugabo witwa Petero. Petero we yari yaramubwiye ati abandi niba nagusiga nje singusiga. Arahanyanyaza ariko bigeze mu gicuku, mu gicuku, mu gicuku, imbere y'urukiko, mu gicuku cyo kuwa gatanu, ubu cyari kuwa gatanu, imbere y'urukiko haboneka akana k'agakobwa kari kicaye aho ngaho, karamubwira ati ariko uyu mugabo ndimo ndamureba nkabona arasa n'abantu bagendanaga nawe. Petero ati ariko rero menya urimo urareba nabi, nimba ari bya nijoro si njyewe rwose, ntunyibesheho. Umukobwa aramubwira ati ariko se kuvuze nkumva n'ururimi rwawe rumeze nk'abantu bigariraya bagendanye na Yesu. Ati mbabarira, mbabarira, utanyibeshaho. Urumva aramwihakanye, ngo amwihakanye ubwa gatatu. Isaka irabika, kandi Yesu yari yamaze kubimubwira kare, aramubwira ati Isaka iraza kubika, wewe wamaze kunyihakana gatatu. Urumva bose bari batawanyitse. Umuntu Bibiliya zivuga ngo nawe wageze ku musaraba ni Yohana, kuko Yesu yarahindukiye abona Yohana, ariko ntabwo izivuga detaye ukuntu Yohana yagenze. Ariko abagore bo bagendanye nawe arenga, bahinguka bari aho ngaho, bamukubita bari aho, bamwambika ikamba ry'amahwa bari aho, bamukuramo imyenda bari aho, bamugirira nabi agwana umusaraba bari aho ngaho, ntibigeze bamutererana. Ariko ayo makuru ntibayahishe, uko biri kose babwiye abantu uko byagenze. Niyo mpamvu Toma yavuze ngo nindamuka mubonye simzemera gusa, ndabyemera ari uko mbonye inkovu zo mu biganza, mbonye inkovu zo ku musaraba. Tuvuge ngo amen. Yesu amenya yuko nyuma yo kwiyereka abigishwa icumi hari umugabo wasigaye ateza ibibazo witwa Toma, arongera nyuma y'iminsi umunani aragaruka kugira ngo Toma nawe amubone. Agaruka noneho bose bari umukwiro na Toma hari aho ngaho, ni babigishwa nyuma y'iminsi umunani na Toma yari ari. Mubisome muri Yohana igice cya 20 umurongo wa 26. Yongeye kwiyereka abigishwa, nimwumve ko yiyeretse abantu inshuro karindwi, karindwi gatandukanye. Ubwa karindwi yiyeretse abigishwa barindwi, aha dusomye abigishwa barindwi bari bagiye ku nyanja yitwa Tiberiya. Yesu umunsi yiyereka abigishwa hahandi muri ya nzu nababwiye, hahandi Toma atarari, na nyuma yabwa kongera akahagaruka ubwa kabiri. Yarahageze amaze kubiyereka, umunsi azuka yabwiye abagore nibo yabonye mbere kuko bari bahagaze kumva, yarababwiye ngo mwitinya. Tuvuge ngo amen. Mu cyumweru cya Pasika umunsi nabwirije iyo nkuru muri Methodiste i Musanze, natekereje ku kuzuka, inkuru ya Yesu azuka, nsanga mu mibare hari ikintu bazaga bita ngo ni denominateri kome. No, ni ikintu ibintu bihuriyeho, nsanga ngo ni icyita rusange. Yego, icyita rusange. Yego, none rero ndatekereza ngo buriya hari icyita rusange gihuje ibintu, ama event ya Yesu. Icyo cyita rusange ni inkuru yo kuvuga ngo witinye. Umunsi Yesu avuka, umunsi Yesu avuka, yabwiye amarayika w'Uwiteka yabonekeye abungeri, arababwira ngo mwitinya. Tuvuge ngo amen. Ngo dore hari inkuru y'umunezero, kandi ngo iyo nkuru y'umunezero ngo ni inkuru y'umunezero ku bantu bose, ngo kuko umwami yatuvukiye. N'umunsi Yesu azuka
yabwiye babagore ababwira ngo mwitinya nimugende mubibwire nabandi yuko umwami ni muzima ntakiri mumva timwumva ko ari icita rusange habe n'umunsi wa Pentecote bari bakinze mu nzu batazi uko byari bimeze umwuka ngo bamanukire ubwoba burashira barasohoka nuko noneho rero Yesu amaze kuzuka yabonekeye abo bigishwa uwo munsi narimbabwiye amaze kubabonekera icumi n'umunsi wa Toma hari ijambo yababwiraga ijambo rimwe bari bikingiranye bari bafite ubwoba bwari bufite ishingiro ry'ubwo bwoba ryari riturutse ko batekerezaga bati aba bantu bamaze kwica Yesu nibatinye ibitangaza yakoreye muri bo nibatinye ko yabagaburiye nibatinye ko yazuye abapfuye bagira gute batuko biri kose nitwebwe dukurikiyeho twebwe abagendanye nabo we twebwe twicaranye nawe twebwe twakoranye nawe imyaka itatu nitwebwe dukuriki ntibari bazi ikindi bakora uretse kwikingirana bari babuze amahoro bafite imihangayiko bari bahangayitse cyane Yesu ababonekeye muri iyo nzu arababwira ngo amahoro y'Imana nabane namwe haleluya umuyobozi mukanya yarabivuze ngo hari abantu bafite imihangayiko barimo barashaka kwiyahura yego barahari imihangayiko abantu bafite imihangayiko bakeneye ijambo ribabwira ngo amahoro y'Imana mwitinya amahoro y'Imana nabane namwe iyi mihangayiko irakaze cyane mu rubyiruko iri mu kubateza imyitwarire itari yo bamwe bakishora mu biyobyabwenge abandi bakitwara ukundi kuntu ariko n'abantu bakuru barahangayitse ugasanga barwaye ibirwara bikomeye aba Tanzania mu rurimi rwabo rw'Igiswahili bajya bavuga izi ndwara zikomoka ku mitekerereze bajya bazita ngo ni musongo wa mawazo abavukiye Kigali urwo rurimi rurabagoye ariko musongo wa mawazo ngo ni nk'umusongo uturutse ku bitekerezo byinshi urumva abantu bafite imisonga iturutse ku bitekerezo barashize barahangayitse babuze uko babigenza nuko waje kumva ngo umuntu ngo pressure yazamutse ese zamutse gute musongo wa mawazo imihangayiko Yesu azutse akabonekera abantu yari azi ko bafite imihangayiko yari azi ko bafite ubwoba kandi ubwo bwoba bwaribazaga bwari bufite ishingiro bwari bufite impamvu nyinshi impamvu ya mbere niyo nari mbabwiye ko batekerezaga ko babica ariko n'impamvu ya kabiri ntibari bazi icyo bari buze gukora hanyuma y'aho ngaho ntibari bazi ngo ubuzima bwabo buraza kugenda gute what next ntibari bazi ko uko biri buze kugenda nuko muri iyo mihangayiko itangazo ni rimwe n'ukubwira abantu ngo amahoro y'Imana nabane namwe mwitinya Kristo ni muzima haleluya nuko abiyeretse nubwo yari amaze kuyereka inshuro zirenga rimwe abo bigishwa Petero abwira abandi uhereye ku murongo wa mbere kiriya gice twasomye cya 21 abwira abagenzi be urumva Yesu yaje ariko Petero arababwira ati umva rero uyu mugabo njyewe ibyo sindimo ndabisobanukirwa neza njyewe mbisemo gusubiraho yansanze nuko yansanze ku nyanja nsubiye ku mwoga wanjye nuko ati nsubiye kuroba nuko asubiye kuroba ntabwo yagiye wenyine abandi bagabo batandatu nabo bahita bavuga nabo baramubwira bati natwe ga ntudusiga turajyana muze gusoma muhereye ku murongo wa mbere murabona liste yabo bagabo batandatu hari ibibazo byatumye batekereza gusubira ku nyanja kandi yari amaze kubiyereka ko atakiri mumva ari muzima ariko still batekereza gusubira iyo bavuye birashoboka ko umuntu yatakaza ibyiringiro birashoboka ko uwo mwagendanye ushobora kwibaza ngo se turaca buriya hari n'igihe tujya tugendana nawe tukagera mu bintu bikomeye ukajya wibaza ngo saracahari turacyari kumwe isu ari he ntabona ko mbabaye abari aho ngaho yicecekeye guceceka kwayo biri mu bigize ubumana bwayo hari igize iceceka timurayumva yacecetse rimwe na rimwe zamani zisa nkaho itakiri kumwe maze basaba nyabwo bana batizera bagatera umusaraba umugongo witinya yewe mwana w'umuntu imana nigiterera nabayo ijagi yo bigeze ku mukristo imutera gukora
Yesu rugendo. Hallelujah. Hallelujah. Rimwe na rimwe igimera nkaho yacecetse. Ariko niba yacecetse, nubwo yarazutse arabiyereka ariko ntiyabatangariza ikiri buze gukurikiraho. Abagabo baravuga bati rero uyu mugabo ibyo birayoberanye dusubiriyo twavuye. Petero avuga ngo njyewe nsubiye ku nyanja, abandi batandatu bati natwe turajyana nawe. Aba bagabo bari bafite ibibazo bitandukanye kugira ngo basubire. Ikibazo cya mbere bari bafite, mwibuke ko bari barasize byose. Petero yigeze kumubaza atari ko se nk'ubu twebwe abasize byose hari icyo tuzarusha abandi. Bari barasize byose ariko ikindi basize byose bavuga ngo bagiye gukurikirana nawe kugendana nawe, hanyuma babona ibintu bihindutse bihinduye ukundi kuntu. None ikindi kintu cya kabiri, bamwe muri bo nubwo bagendanye nawe imyaka itatu ntibigeze batekereza ko ubwami bwiwe ari ubwami bw'ijuru, ahubwo batekerezaga ko ari ubwami bw'isi azima ingoma nabo bakabibikoma ngoma. Niyo mpamvu bahoraga batekereza ngo uko biri kose bagasiga bakanasigana, hari umunsi basiganye gukarabyanya ibirenge barebanaho bati igihe ninzaza nkomeza nkabakarabya ibirenge ngo nijewe muto igihe cyo kugabana imyanya nzasigara ngo barasigana barebanaho. Yesu amenye ibiri mu mitima yabo arahaguruka afata amazi aboza ibirenge. Nabyo ngo birabababaza bibababaje, arababwira ati mwiba baramenye yuko ntazanywe no gukorerwa ahubwo nazanywe no gukorera abandi. Tuvuge ngo amen. Noneho si ibyo gusa, ibyo bahoraga batekereza ko uyu muntu arakomeye uko biri kose azafata ubutegetsi ahiri ku butegetsi bw'abaroma bwatuzengereje maze nabe umuyobozi natwe tuzaba abaministri. Sinjye amenya Yohana na Yohana na Yakobo nimba aribo babyibwirije cyangwa nimba ari nyina wabyibwirije, nimba baramutumye bakavuga batayo umukecuru wenda ntazamugaya. Nyina wabo yigeze kugenda abwira Yesu atari ko none nugera muri bwa bwami reka nkwisabire abana banje, umwe uzamushyira iburyo uwundi uzamushyira ibumoso. Ntimwumva ko bwari ubutegetsi busanzwe? None uwo bakurikiye bibwira ngo azakomera nabo bicara iburyo n'ibumoso bigenze gute? Arabambwe, noneho aranazutse, amaze no kuzuka nta kintu arimo arababwira. Baracyanganyikirwa baravuga batanu saho gukomeza twihanganira, ntabwo tuzakomeza kuba muri iki kigare tutazi ukwabyo. Ikindi cyatumye bagira gute? Yari yazutse ariko ntiyagira icyo abatangariza. Ikintu yaza batangariza gusa yaza babwira ngo amahoro y'Imana nabane namwe. Tuvuge ngo amen. Ako ntababwira ati nyuma yaha dore uko ibintu bizagenda. Aravuga bati ibintu byo kuguma kwicara aha ngaha reka da tugende. Nuko bigira inama yo kugenda kuroba, ariko noneho ikibazo cya gatatu bahuriyeyo nacyo gikomeye, bagiye no kuroba ngo bakeshe ijoro ntacyo bafashe. Ibibazo biba bibaye ibindi. Gukesha ijoro ntacyo bafashe byari ibintu bidasanzwe, byari ibintu bibi. Ijoro ryose basanga inyanja bari basanzwe bazi bararoba ijoro, yewe ubuzifiwe ntiyabona n'indagara, wenda ngo ubone twa tundi duto duto. Habe bibiri iravuga ngo nta kantu na kamwe bigeze bagira gute? Habe na kamwe barahebura. Ntimwumve ko ibibazo byari byakomeye, kandi iyo nyanja si ubwa mbere bari bayirobyemo, hari basanzwe bayize. Ariko ibintu amazi yari yagize ibintu byari byahindutse. Abaswahili bajya bavuga ngo hari imebadirika, byari byahindutse. Njya ntekereza nsomye inkuru z'iyi nyanja navuga ngo none niho abanyarwanda bakuye wa mugani bajya bavuga ngo nimba ari umugani nimba ari imvugo bajya bavuga ngo amazi ntakiri yayandi. Nimba mvuga bivuga ngo amazi ntakiri yayandi. Amazi basanzwe baroberamo habe no gufata n'akantu na kamwe amazi ntakiri yayandi. Ibintu byari byako nimutekereza ibibazo by'aba bagabo barindwi ijoro ryose habe n'akantu, ariko iri joro ryari ridasanzwe. Muri iri joro nimwumve ibibazo byari biririmo namwe mubitekereze. Icya mbere cyari muri iri joro, ikibazo gikomeye cyari muri bakesheje ijoro bakora, bari bafite umunaniro. Icya kabiri ntibigeze basinzira nka wa muzamu yatubwiye, bari bafite ibitotsi. Icya gatatu bari bashonje ariko badafite n'ibyiringiro byo kurya kuko ntacyo bari bafatishije. Ariko icya kane hari imbeho nyinshi kuko ni ijoro ryose. Icya gatanu mu masi bari bacitse intege. Kubera iki? Kuko baribazaga ngo biraza kugenda gute? Ariko noneho icya nyuma nta byiringiro. Uwo bakurikiye byayoberanye, iyo basubiye nabyo birayoberanye. Aba bagabo ko murabona bigenze gute? Ntimubona ko ibintu byari byabayobeye, byari byagenze nabi.
ariko bibiliya yavuze ngo umuseke utambitse ngo umwami Yesu amenya ko bahuye n'ibibazo arababonekera tuvuge ngo amen amenya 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 ko hari abantu bacanganyikiriwe ku nyanja amenya ko hari abantu bashoberewe iyo hirya arabasanga nimwumve ijambo yababwiye umwami wacu ni mwiza haleluya yarababwiye abasanze aho hantu arababwira ngo bana banjye iryo jambo wampa ngo murimenye musobanukirwe n'ico rivuga yarababwiye ngo bana banjye Yesu atarabambwa Yesu atarabambwa yajyaga babwira ngo ni inshuti yigeze kubabwira umunsi umwe muri Yohana igice cya 15 umurongo wa 14 arababwira ngo rega ngo singa ibita abagara ngo musigaye muri iki ariko amaze kuzuka ntiyabaye akibinshuti yari yabagiza yari yabaye umubyeyi wacu haleluya arababwira ngo bana banje isano dufitanye nawe naho niho ruzingiye naho niho ikibazo kiri gutinda mu rusengero si ikibazo kurepeta kenshi si ikibazo gusenga no kwiyiriza ibyo ntacyo bitwaye ikibazo gikomeye ni ugusenga ukiyiriza utazi icyo mupfana Yesu bigeze kumubwira batari kubundi Yohana yazaga agendana n'abigishwa abigishwa bakabamubwira bati akabigisha gusenga bati none rero natwe twigishe gusenga tutajyaga dusenga amafuti Yesu ntiyabigisha the how ntiyabigisha uburyo bwo gusenga ahubwo abigisha ibigize isengesho tuvuge ngo amen iyo ababwira the how uburyo bwo gusenga yari kubabwira ngo mujye musenga muhagaze cyangwa muzamuye amaboko cyangwa mupfukamye cyangwa murambaraye ariko yarababwiye ngo dore ibigize isengesho ngibi ibigize isengesho arababwira ngo dore ibigize isengesho ngibicambere nimujya musenga mujya muvuga ngo data wa twese bivuga iki nimubanze mumenye isano mufitanye nawe mumenye uwo mubwira ko ari so mumenye kubwira se ataruha mumenye kubwira se adahangayika haleluya ababonekeye niryo jambo yababwiye ngo bana banjye mwihangayika umubyeyi wanyu abitayeho mu yandi magambo nicyo yarababwiye ngo bana banje hari icyo mwafatishije ngo baramubwira ngo ntacyo twabonye arababwira ati ijoro ryose ntacyo twigeze dufatisha nimwumve amagambo yababwiye yarababwiye ngo nimujugunye iburyo njya nibaza ngo ese uko aba bagabo barindwi baraye ijoro ryose ibumoso gusa ntawo menya nimba baza basoreza ibumoso gusa gute uko biri kose bari bagerageje impande zose ariko kubabwira ngo mujugunye iburyo ni ukubabwira ngo nimuhindure strategi nimuhindure ingamba iyo ibintu byakomeye n'imikorere urimo urakoreramo nicyo Yesu yashakaga kubigisha yashakaga kutubwira ngo ikintu urimo urakora werekeje amaboko nimba werekeje ahangaha bikanga ukaba waragiye gushinga iduka muri Kigali bikanga uzaje gucuruza ibitoki ibitoki n'ibyanga uje mu bishimbo n'ibyanga utera ifamu cyangwa worora ingurube n'ibindi strategi ziruzuye ingamba z'ubuzima muhindura uburyo urumva mukoresha ingamba zitandukanye ntabwo ari inzira imwe gusa hari ukuntu nyine abarokore tujya tugendera mu bujiji usanga ko turaririmba inzira z'imana n'ibihumbi kugira ngo itugirire neza ibi nzira z'imana nyine kugira ngo itugirire neza ni ibihumbi uzunyura muri iyi niyanga unyure muri iyi niyanga unyure muri kugira ngo itugirire neza nayo ma strategi yose tuvuge ngo amen nizo ngamba zose wakoresha nuko bati mujugunye iburyo hari ibintu bidasanzwe muri uku kujugunya iburyo yarababwiye ngo noneho rero barajugunya uko biri kose hari ibintu bidasanzwe muri uku kuroba kwaba bantu bari ubundi baroba nijoro mu mwijima kandi bakaroba iriya hirya mu nyanja deep iriya hirya iyo imwengere ariko nanoga yari yabasanze hano ku nkombe arababwira gusa ngaho nimujugunyeho mujugunye bari barimo boza inshundura nkaho bamaze kwambuka icya mbere nta muntu kandi umuseke wari watambitse ubwo bwari bwakeye kumanywa kurabwira abantu ngo barobe kumanywa kandi ukababwira ngo barobere hafi aho ngaho bavuye iri muhengeri gute murumva ibyo bintu ntibyari bisanzwe ariko baravuga ngo uko ari ubivuze tuvuge ngo amen ubwo ari ubivuze uko biri kose biragenda
yara ashoboye yara Yesu yara ashoboye Yesu yara ashoboye kugira gute guhamagara inya ifi zikaza batazikozeho muragira ngo zari zivuye ubundi zo zagiye mu rushundura zari zivuye niwe wari uzizanye ntibari barayijoro ryose bazibuze ariko ntigeze yemera ko azihamagara ngo baze bazitoragura aho ngaho bazirye batazikoreye mugende mujugunye takoreye mukore hanyuma imirimo y'amaboko yanyu Imana iyo umugisha tuvuge ngo amen bararoba iyo baza kuba abandi bari kuvuga bati reka kuraya manywa aha se aha twahebuye ariko gusa barabyizera baravuga ngo kuko ari wugize gute ari we iyo yabivuze nta na kimwe kimunane nta na kimwe kuko ari we wari ubivuze bakimara kuroba ngo zize ari nyinshi ariko urushundura ndirwacika hanyuma barazomokana zose hanyuma bamaze gupanga ifi zabo bamaze kuzirunda aho ngaho nimwumve ikindi kintu cyakurikiyeho ngo barazamutse bomutse ngo basanga hacanye ziko ry'amakara kandi iryo ziko ry'amakara niwe wari uri cyanye ngo bahasanga yabateguriye umutsima yokeje n'ifi yarabanje yotsi ariko arangije arababwira nimwumve ibintu yababwiye pasiteri ako avuze nari ngiye kugera arababwira basanze yokeje ifi n'umutsima yamaze kubategurira n'umuriro ga yambe hishiri ariko nayanze arabararanye nuko iyo ni kei idasanzwe tuvuge ngo amen none arababwira ngo nimugende ngo mufate na muri za zindi mwazanye ngo nazo nzibokerezeho abagaburira bafatana muri za zindi Yesu yari yaje yifitiye iziwe zo kubagaburira ariko still arabategeka ngo no muzo mwafasheho nimuzane nazo ngire gutenzi bagaburire ni yari ndi narimbabwiye ngo aza tugaburira ibyo twakoreye mu maboko yacu mu biganza byacu ariko nimutekereze icyo kintu bana banje mwari aricyo mwafatishije barambutse basanze muri ruraho ikibazo cy'imbeho kirakemutse inzara ibiryo birateguye haleluya ajya twitaho ajya kearinga ajya twitaho mu buryo budasanzwe Dawidi yarazi ku mwami wacu ajya twitaho mu buryo budasanzwe ye umuririmbyi w'indirimbo ya 68 ajya avuga ukuntu ajya twitaho akavuga mugakiza ngo nguko kwa ajya ntunga buri munsi ngo kandi ajya ngenera ubuntu bungwire haleluya yigeze kubwira abantu ngo ariko mwebwe ko muri babi mukaba muzi guha abantu banyu ibiryo byiza mwibwira ko njyewe abanje ntazabafata neza Dawidi yari azi ko aza dufata neza aririmba Zaburi ya 23 aravuga ngo Uwiteka ni umwungeri wanjye sinzakena Bibiliya y'Igiswahili ivuga ngo sitapungukiwa sinzagira umukeno sinzasonza ntacyo zagabanukirwa kuko unyitaho ajya asanga yanyitayeho haleluya ari mumwe ngabatekereza uwo mwami wacu kugeza ubwo yokereza umuntu ifi akakokereza akaguhereza ibihe Dawidi yari abizi n'ukuri aba ngo ajya anyitaho ku buryo ajya asohokana ngo akantembereza akaza njyana ahantu heza hatuje ahandi muzamusohokera mukishyura ifaranga Dawidi yari azi ko aho ngo ajya amusohokana aba ngo noneho ngo yagiye kuntumira ngo ndye ngo ajya ntegurira imeza ajya ntumira ngo asanga yateguye kandi ngo naba ngiye kurya singira imihangayiko kuko uwantumiye ngo nzarya n'abanzi banje bampagaze hejuru anda meza mbere y'abatesi wangu nkarya ngatuza nkamira ngakanja nkamira kubera iki kuko arahagaze abanyarwanda ntibajya bavuga ngo uhagarikiwe ni ngo aravoma araduhagarikiye arakeringa atwitaye bana banje mwaricyo arangije arabagaburira arabatekera arabasingiriza ngaho ni murye tuvuge ngo amen atwitayeho yeme bimwe mu bintu bihungabanyije abantu ni ukutagira ukwitaho
bimwe mu bintu bijya bitera ibikomere byo mu mutima no kutagira kwitaho biriho bimwe mu bintu biteye intambara mu miryango n'iryo jambo ngo ntuzu nyitaho ntiwamvugishije ntiwangiza gute ntiwampaye iki ntiwabigenje uku naho niho ruzingi habe nubwo batabigukorera hari utwitayeho nguko kwajya ntunga buri munsi ajya nkenera ubuntu bunkwiri ajya nkeyaringa he cares atwitaho aradutetesha tukadamarara tuvuge ngo amen habe niyo utagira ikintu mu mufuka ngo ubone ikigusohokana yaguso Dawidi yavuze ngo azantembereze nkaryama ngatuza nkamera nk'uryamye iruhande rw'amazi adasuma nkamera nko tuvuge ngo amen kubera ukuntu atwitayeho sinzagira umukeno buri itungo ntirijya rihangayika ngo rirarisha he rizari byuka ibyo kuvuga ngo ndarisha he ndarya ikindi birirebo birareba umwungeri nuko ibyo ntibitureba aradushinzwe ntacyo tuzaba tuvuge ngo amen ntacyo tuzaba kuko twishamuriwe ntacyo tuzaba kuko twishe shamuriwe Ebeneza Ebeneza mana we mana wa tuzahuye Ebeneza Ebeneza mana we mana wa mana wa tuzahuye atwitaye haleluya tuvuge ngo amen murimo murumva iryo jambo atwita ku buryo kokereza umuntu uza kukokereza atwitayeho mu buryo budasanzwe no bambutse basanga yabateguriye ibintu byose ariko hari ikindi kintu kidasanzwe yabakore yasangiye nabo gusangira n'umuntu ni ikintu gikomeye cyane gusangira n'umuntu Yesu yakundaga gusangira nabo kandi no mu byo bamushinje kenshi bamushinje ko ata habe n'abafarisayo bazaga bamushinja ngo azasangira n'abantu ngo ndetse agasangira n'abanyabyaha ati ndasangira nabo mfite impamvu ya mbere yajya agasangira nabo yajya agashaka kubereka urukundo babuze impamvu ya kabiri yashakaga gusangira n'abantu ni ukubaka ubusabane relationship building ubusabane communion fellowship icya gatatu ni ugusanasana ibyasenyutse mu mutima w'umuntu bano bagabo mubwira ngo ntibari basenyutse abagabo bigira inama yo gusiga abandi bagasubira iyo bavuye bari barasenyutse barashize baragenda noneho Yesu amenya ko mu mitima yabo batakiri ba bandi bajanjagurutse bashize buzuye ibikomere buzuye deception buzuye imihangayiko aravuga ngo reka yicarane nabo yongera asangire nabo arestore kurestora ni ugusubiza ni ukongera gusanasana imibanire yabo nawe ariko kandi no gusanasana ibyiringiro byasenyutse muri bo tuvuge ngo amen amaze gusangira nabo noneho kumwihariko nicyo Yesu yashakaga gusangira kumwihariko afata umwihariko wa Petero mwabyumvishe tubisoma yamubwiye inshuro gatatu mutekereza impamvu yamubajije gatatu ngo kuki urankunda mutatekereza ko ari iyihe mpamvu nuko yamwihakanye gatatu urakoze cyane Petero yari yarakomerekejwe kuko umunsi amwihakana bibiri zivuga ngo yasubiye yarira yibutse ko yakoze icyaha kidasanzwe cyo kwihakana umwami we kandi yari yaramusezeranyije ngo nubwo abandi bazagusiga sinzagusiga ariko agenda iryo njwi irimwibutsa buriya hari ibyaha tuzadukora icyaha buriya kiza kiguma mu mutima w'umuntu iyo bagikoze kikajya gikomanga icyo bita culpability cyangwa se guilty kikajya gikomanga yarazi ko Petero asufura cyangwa se afite ikibazo cy'inkomanga yo mu mutima y'icyaha yakoze cyo kwihakana Yesu Yesu rero akamenya ko yamwihakanye gatatu amubaza gatatu abimubwira gatatu kugira gute kugira ngo amukize cya gikomere yatewe no kumwihakana gatatu abimubwira inshuro gatatu kugira ngo akire ibyo bikomere tuvuge ngo amen Yesu yashakaga gukiza Yesu ntajya dutumana ibikomere kuko iyo ufite ibikomere abanyarwanda bajya bavuga ngo umutima ukomeretse urakomeretse iyo ufite ibikomere nawe ujya ugenda ukomeretsa abandi kuko muri wewe hazavamo ubumara bugenda busharirira abandi Yesu rero iyo ashaka kudutuma mu murimo wiwe ajya abanza akadukiza ibikomere kandi no mu byamuzanye Yesu mu byamuzanye no muri iki gihe
turimo kwibuka mu byibuke bavandimwe numba ufite inshuti nimba ufite umuturanyi nimba ufite uwo musengana wakomerekejwe na genocide kandi benshi barahari turaturanye turasengana turagendana umuhumurize kuko ibikomere byo mu mutima birababasa kandi nta handi dushingira ibyiringiro byacu ibyiringiro byacu bishingiye kuko umwami Yesu imibabaro ye ibikomere byo nibyo agira gute nibyo adukirisha tuvuge ngo amen. Mu gice cya Luka igice cya kane umurongo wa 16 ukamanuka kugera kwa 20 azavuga impamvu zamuzanye akavuga ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri njyewe ngo yanyohereje kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza agakomeza muri ibyo bintu impamvu zamuzanye aravuga ngo yatumye kugira ngo mvure imitima ibisenzegeri ni umuntu uba warakomeretse umutima ugashwanyagurizwa. Bibiliya y'Icyongereza zivuga iyo usomye Yesaya 53 umurongo wa 4 ngo nukuri nimba zacu. Bibiliya y'Icyongereza zivuga ngo nukuri nimba zacu nizo yishizeho. Bibiliya y'Icyongereza zivuga ngo he was pissed. Bamuhinduye pieces. Yesu baramushenjaguye. Amera ngo tuvungukira twatundi nkuko wafata icupu kari kubita hasi rizari shwanyagurika rizikaza rivungagurika rika umubiri wa Yesu barawushenjaguye uravungagurika yashenjaguwe gutya aravungagurika kugira ngo iyo mibabaro yagize iyo uko gutereranwa uko kugirirwa nabi uko gusuzugurwa uko kwirengagizwa ako karengane yahuye nako agakirisha abafite ibikomere byo mu mutima tuvuge ngo amen. Nguko uko yakijije Petero aramubwira ngo Petero urankunda inshuro gatatu Petero aramubwira ngo mwami Yesu niwe wujye ureba mu mitima y'abantu urabizi ko ngukunda Yesu aramubwira ngo genda uragire inama zanjye Yesu yazamwe no kugira ngo atubonekere ariko si ukutubonekera gusa twatangiye tuvuga ngo iyo yakubonekeye iyo yakwiyeretse ubuzima bwawe ntibuzabuhinduka ntibuzabugumba uko bwari bumeze iyo yagusanze aho yagusanze ntibuzabugumba uko bwari bumeze iyo yagusanze ufite umubabaro uzugira ibyishimo iyo asanze aho ufite ubwoba aza kubwira ngo humura turi kumwe iyo asanze wabuze amahoro aza guhumuriza iyo asanze ufite agahinda haleluya ndasaba Imana yo mu ijuru ngo ikubonekere muri uyu mugoroba uyu mwaka ubu mwaka w'uko Imana ikwishurira birashoboka ko umuntu agendana nawe ariko akaba ataramubona ngo yongera kwishurira uyu mugoroba Imana yo mu ijuru yongera itwiyereke atwiyereke nimba ufite ibikomere agukize nimba ufite imibabaro awumare umere nka wa muririmbyi mujya muririmba ngira ngo ni Bosco waririmbye ngo nanje ndi mubo yanyuzeho nanje ndi mubo yanyuzeho senga ubwira Imana ngo imihangayiko yanje ahandi niwe uhaze wewe ujye usanga abantu iyo batoromeyo birashoboka ko bakubona urahanga bakagira ngo urahari ariko mu mutima ufite ibindi bintu bikuremerere bigaragaza ko utakira aho wari uri birashoboka ko ufite imihangayiko iyo kwibaza ngo ejo bizagenda gute birashoboka ko wataye ibyiringiro bitewe n'ibyo uri muranyuramo birashoboka ko wabuze amahoro birashoboka ko wakomeretse bitewe n'amateka wanyuzemo birashoboka ariko Yesu yakwiyeretse ubuzima bwawe burahinduka uyu mugoroba ubuzima bwawe buhinduke uyu mugoroba Yesu agusange ahindura imibabaro hari umubabaro haboneka ibyishimo muhaguruke dusenga Imana kandi ubimubwire umubwire umubabaro wawe umubwire uko bimeze